Ariko sha, iyo uza usesera mu maguru y'umuntu, uza umukabakaba, ugenda umwagaza ahantu hose, biba bikunaniye kumubwira ngo wampaye ibase. Aho noneho wampaye iyo base. Ariko rubanda mushishwa nabi. Wowe umwana w'ejo bundi, we nibyariye, wowe wavuye muri njyewe, urifata ukambwira ngo naguhaye ino base. Mpamagaye ku kigo cyanyu nkababaza, bambwira yuko ari uko nguko bakuhaye uburere, bakubwira bati genda ubwire so ngo wampaye ibase. Njye nawe turangana ku buryo unsaba. Ubu birakunaniye kuza ugafata ibase utiriwe ubinsaba. Ntabwo waza ngo uyifate utiriwe unsaba ibyo bintu, ariko aho kugira ngo uze unyagaze, undenze umuhanda, undenze ibishanga, unahepfire, urimo uranterura amaguru kugira ngo ufate ibase. Ngiye mfashe ibase, urangije urambwira ngo ngiye mu maguru, ngo iyo nyigusaba ntiwari kuyima. None ndayigusabye, nabyo bibaye ikibazo. Ese mbigenze nte? Ariko sha, njye nawe turimo turaterana amagambo mabere ya nyoko. Ni nyoko ukoshya rimwe, kabiri, gatatu, mbona urengara ku manyoko.